Harya uvuka i Muhanga, nicyo cyihishe inyuma yo kwanda. Buri niga nzijya mu mideli yose birangira itamiye umwanda. Bari inshuro wasibyaga mera utakuzi G, waruhiye ubusa zero wakika kubiza icyuya G. Uyu mwaka urataha nk'ikibwa. Hari story nahishaga, mwese mukunda iyi rap mufungura amatwi. Hari sekibi wambaye uruhu rw'intama, ni virusi binjira amatwi. Ibyo ngiye kuvuga ubaha ni ukuri, mbona uje kwambaye ubusa. Mbabarira njye sinjya nukana, kankurasire mu kinyabupfura. Ababaje umubyeyi wabyaye muhungu agakura akavamo umugore, niyo mpamvu atazigera abyara amajinya. Ababyeyi zigira abagore. Ah, wifate nk'isomo. Hari ikintu mu app yashikujwe mbyibutse nonaha, niba ari zoe. Naribazaga ikibazo nti amavuta yataye muzoe izo kigira zose. Iyi street irabizi ko akibyina atari umurapa gusa, rap uri kwimena inda, urugero rwiza rw'umusego umoka ibyaha. Ikibozi irakirigata, sinahamya ko so yateguye inda, kuko akimenya iyo hita iva bwacya gutumura wahukana. Ndi Real Madrid, wambara jezi ya yellow wasizeho cave Dortmund petit. Nubwo Maguire yagikinyira man, ntiyavuna Mbappe petit. Uzize uwo babyaye imbere, mico yo kwandika uciye ibisebe, imburugu na sida imiteza aho hafi na rose wakenyutse mbere. Kagupasi y'inamba ya dota, gupima iyo kansi kuryata akabuno. Mfite ifoto washinuye inika gikuzimu, ngufitiye ifuno. Ski ndatukanye ndakuziza, iyo mind iracuramye. Trap bitch nayo mbamo gusa, iyo kava iri hasi iraturamye. Abafana bo sinjya mbarenganya pe, wambaye uruhu rw'inzoka. Iyo uburure wongera umvuge mere ku mutwe ngo utsembe uyoka. Mana umbabarire, ndi kurwanya pagani wararuwe ni satani mu isambana kubi. Mbabajwe n'utwo tugenge wapasuye. Sana inaro. Zero ndakibaza uko ugira inama iyo kundi mucuba ni kwanga nako kabyingo nicaka kagira umwanzi barushanye ivata jya kurabura. Usibye igiswahili umuvuye amashyamba vuba, ufatanyije n'abakanji bapanga guhekura urukuta.